uretse amategeko yifashishwa ubwo abakinnyi baba bari guhangana muri siporo zitandukanye hari n'ibintu bifatirwa bakoze bakanahamwa n'ibyaha bitari byo mu kibuga ahubwo bikorwa mu gihe abakinnyi amakipe cyangwa amashyirahamwe ari kwitegura amarushanwa ibyo byaha birimo ibyerekeranye no gufata ibyongera mbaraga uburiganya ndetse n'imigenzo itemewe kirimwe cyangwa kabiri tubona abakinnyi batandukanye muri siporo bafatirwa ibihano biremereye bitewe no gukoresha imiti yongera imbaraga doping substances aha ku bakunzi b'umupira w'amaguru bahita bibuka vuba cyane umukinnyi w'umufaransa Paul Pogba wahawe ibihano by'imyaka inadakina nyuma yo gusangwa yarakoresha imiti yongera testosterone gusa mu minsi ishize ibihano byaragabanyijwe bishyirwa ku mezi 18 naho mu mukino wo gusiganwa ku magare wakwibuka Lance Armstrong umunyamerika wabaye umukinnyi umwe rukumbi wegukanye Tour de France inshuro 7 hagati y'umwaka 1999 n'umwaka 2005 uyu yaje kwamburwa ibihembo byose yatwaye mu rugendo rwe birimo n'ibyo bya Tour de France nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo gukoresha imiti yongera imbaraga mu gihe kirekire ubwo yegukanaga ayo marushanwa no mu yindi mikino itandukanye hagiye hagaragara ibibazo nk'ibi ku bakinnyi batandukanye ibi ndetse n'ibindi byaha birimo gutanga ruswa igize cya cy'uburiganya muri siporo gutega ku mikino ndetse no gukora indi migenzo itandukanye itemewe biri mu bihanwa cyane mu mikino itandukanye wakibaza wese mu Rwanda hari amategeko kandi ibyo byaha nibyo tugiye kugarukaho kugeza ubu muri siporo zo mu Rwanda harumvikana cyane abakinnyi bafatiwe ibihano kubera gukoresha imiti yongera imbaraga gusa twagiye twumva cyane havuga ikoreshwa ry'imigenzo itemewe nk'amarozi no kwitsindisha ndetse n'itangwa rya ruswa bigize cya cy'uburiganya by'umwihariko mu mupira w'amaguru gusa inshuro nyinshi ibivugwa nta bimenyetso bifatika bihari bigaragaza ko ibyo byaha byakozwe bamwe mu babyemeye ku mugaragaro ko bahuye bagakorerwaho cyangwa bagakoresha amarozi barimo Ndoye Jean Claude uyu wabaye umwe mu banyezamu beza muri iki gihugu ubwo yakinaga ikipe ya Peri ndetse n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi aha hari mu mpera za 2021 ubwo Ndori wigeze gushinja umunyezamu mugenzi Ndayishimiye Jali Kubakame ko yamurogaga ubwo bakinanaga yasobanuraga agaciro amaroza ahabwa n'amakipe yo mu Rwanda mu mpira amaguru icyambere abantu babikoresha abari abanebwe sibyo abari abanebwe nabo bakunda gukora mu myitozo nabo bakunda gukora ariko iyo wakoze imyitozo yawe neza ukumva ko wayikoze kabisa ukumva ko wababaye ukumva ko wananiwe ahanini aho ngaho ibyo ntacyo ntago byagukanga natwe abazamu ahanini sinakubesha pe sinabigiyemo ariko ikipe yabizanaga narabikoreshaga nzaho bivuye sinzaho bigize ariko kugira ngo dushake insinzi kandi nawuvuze ati byafiriye hano byafiriye aha ngaha ari usanga abazamaro babatwaye uwo muzigo wose kwa ko no mupira turimo turakina mu Rwanda urare kritema mbere ikorwa babanza gushaka umurozi akugira ngo banze bashaka umukinnyi mwiza uyu ni Patrick wakinaga mu cyiciro cya kabiri mu mupira w'amaguru aha yari gutanga ubuhamya mu rusengero gukuntu yakoreshejwe akajyanwa mu bapfumu mu gihugu cya Tanzania bamwizeza ko azagera ku nzozi ze zo gukina umupira w'amaguru ku rwego rwo hejuru muri wa mwaka ushize nari narakinaga nza kubona umuntu w'umutanzania angira inama yuko nimba nshaka kuzamuka ugomba kujya Tanzania ngashakwa abapfumu nashatse amafaranga hafi 120,000 narambutse bamuzana uwo muntu w'umupfumu mama kumbona hano umubiri wanje ucikaguyemo bagiye bankata n'urwembe uko bakata bakajya bambwira amagambo mvuga naragarutse ubwo nagarutse numva yuko inzozi zanjye zigiye kubimama nakinaga icyiciro cya kabiri ariko mu by'ukuri twaba tugiye gukina nje nkakore ndiyo bampaye amavuta yo kugira ngo nijya njya mu kibuga nje nisiga mvuga amagambo bizajya bigaragara yuko abantu batazajya bambona turimo turakinana nanjye najya mu kibuga nkabyisiga nkatura mvuga amagambo nyine atuma abantu batari bumbone inkuru z'amarozi uburiganya ndetse n'indi migenzo itemewe mu mupira w'amaguru mu Rwanda zo ni nyinshi cyane zagiye zivugwa indi twakibutsa ni ibyabereye umukino wa shampiyona 2016 ubwo mukura yakiraga Rayon Sports kuri Stade Huye aha abakinnyi ndetse n'abafana ba Rayon Sports bakira ku izamu rya mukura ryari ririnzwe na Mazimpaka Andre ririmo amarozi maze Musa Kamara rutahizamu wa Rayon Sports aza kujya gukura ibyo yitaga amarozi muri iryo zamu abyirukanka nabijyana hari hicaye abasimbura b'ikipe ye ibyakuriye umuvundo no gushyamirana ku mpande zombi
nyuma yo gukura ibyo bintu mu izamu byaje no kurangira rutahizamu w'umunyamari atsindiye Rayon Sports igitego cyishyuraga icya Mukura cyari cyatsinzwe kare muri uyu mukino warangiye ari igitego kimwe kuri kimwe. Mu ntangiriro z'ukwezi kwa karindwi umwaka ushize, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yongeye kugaragaza ko uwo mwanda urimo byatumye areka kwitabira imikino y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Gusa icyo gihe yagaragaje ko agiye kubihagurukira ndetse abakora ibyo byaha bagahano. Ariko iyo ukora akazi nibyo witwa kugakunda ugakora, ariko ugakorana umuco utari mwiza, ubwabyo bigira ingaruka. Ntabwo ubona umusaruro uko bikwiye. Abantu rero kuva kera imipira ugasanga aho kwitoza bihagije, aho gukora ibyangombwa bihagije, guha abakinnyi baraho bari mu ndagu, bari mu marozi, bari mu ugasanga cyangwa gutanga bituga ukuntu bazatugira umusifuzi ngo bigaho icyo kigatwara nka 50% y'ibikwiye ko babikorwa. Ntaho uwo mukino wajya no ku gihugu ubwacyo ntaho cyagana n'uwo mukino. Nyuma yaho harabatangiye gukurikiranwa ibyaha bisa nk'ibyo. Dore ko umwaka ushize abakozi batatu ba APRFC bafunzwe bakurikiranwa ibyaha birimo gukoresha amarozi. Mu busanzwe urutonde rw'ibyongera mbaraga bibujijwe rukorwa kandi rukavugururwa n'umuryango mpuzamahanga urwanya ikoreshwa ry'ibyongera mbaraga bitemewe muri siporo. Mu igazeti ya Leta y'u Rwanda, itegeko rya tariki 3/8/2017 rigena imitunganyirize ya siporo, imikino n'imyidagaduro, mu ngingo yaryo ya 22 rigaragaza ko bibujijwe gukoresha ibyongera mbaraga bitemewe muri siporo ku muntu wese uri mu irushanwa cyangwa witegura kurijyamo. Birabujijwe kandi gukora, gucuruza, gukwirakwiza no kohereza ikoreshwa ry'ibyongera mbaraga bitemewe muri siporo. Nkuko bigaragazwa n'iri tegeko, umukinnyi ashobora gukorerwa isuzumwa mu gihe yitegura kujya mu marushanwa, ari mu marushanwa cyangwa nyuma yayo. Rigaragaza ko kandi kwanga gusuzumwa, kubangamira isuzumwa, guhisha cyangwa guhindura ibimenyetso bihanirwa n'amategeko. Tugarutse kuri itegeko ryo mu igazeti ya Leta y'u Rwanda rivuga ko umuntu wese hamwe n'icyaha cyerekeranye n'imiti yongera imbaraga itemewe, uburiganya ndetse n'indi migenzo itemewe ahanwa hakurikijwe amategeko mpuzamahanga agenga buri siporo. Rigaragaza ko kandi ikipe cyangwa umuyobozi unyuranya n'amategeko ya buri siporo cyangwa ya buri mukino ahana hakurikijwe amategeko agenga iyo siporo cyangwa uwo mukino. Perezida w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Munyantwari Alphonse avuga ko icyo babura ngo bahane abagaragaye gukoresha amaruzi, ruswa ndetse n'ubundi buriganya ngo ari ibimenyetso. Icyo navugaga cy'ibimenyetso, ibimenyetso bigaragaye ntabwo twashidikanya, yaba amaruzi yaba ruswa kubihana. Hari ibyo uravuze uti hari abashobora kuba barahannye abakozi cyangwa abakinnyi babo, byaba ari byiza cyane, ni nabyo twifuza. Bibaye bivuga ngo ni ibintu bizahanwa na federasiyo gusa, muri ruswa akenshi ntabwo ari akenshi, n'ubundi bikorwa n'abantu bari mu makipe nyine, abari muri staff, abandi bari ku makipe, abayakunze, abayakurikirana, n'abakinnyi ubwabo iyo babigiyemo nibo babijyamo. Ariko tubonye ibimenyetso uko nabivuze turacyabiriho, ntabwo twareka guhana. Ariko ushobora no kuba utabonye ikimenyetso, gihe ushobora kubona n'ikimenyetso n'urugero mu ikipe yanjye ngahana sinabwiye federasiyo, nabyo byashoboka. Ahubwo byaba byiza mu makipe abantu bagiye bakuramo abantu bafite ugaragaje ko aganishaho ufite izo tendance, bakanamuvanamo hakiri kare ntajye ba muri staff yabo. Gusa hari abagiye bakurikiranwa ndetse bakanahanirwa icyaha cyo gutanga ruswa. Muri abo harimo nyakwigendera Ntagwabira Jean Marie wahagaritswe imyaka 5 n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa mu 2012 ashinjwa gutanga ruswa. Ibi bihano yabifatiwe nyuma y'ibyo yatangarije abanyamakuru kubwo yatozaga Kiyovu Sport igeze guha amafaranga umwe mu bantu bo muri Rayon Sport kugira ngo ayitsinde. Amafaranga namuhaye kugira ngo utsinde Rayon Sport iriya match, anyura mu bakinnyi, urumva, bityo gihe anyura mu bakinnyi kugira ngo utsinde iriya match, kandi njye nayamwemereye nyuma ya match, kandi nyuma ya match namuhaga inda yamuha. Ntagwabira yarabaye umutoza wa mbere umupira w'amaguru mu Rwanda wiyemereye mu ruhame ko yigeze gutanga ruswa, ndetse aba n'uwa mbere uharanwe na Ferwafa kubera icyo cyaha. Nyuma yo guhabwa ibyo bihano biremereye, Ntagwabira yajuririye iki cyemezo agaragaza ko atishimiye ibyo bihano ngo kuko we ibyo yari yakoze byari byemewe na FIFA. Ngira ngo ngiye mu rwego nawe natanze ariya amafaranga yari ibyo bita tactical scouting. Mu mategeko na FIFA yemera ari ubwoko bubiri bwa scouting, ariho player scouting, hakabaho n'ubwo buryo ngiye nitwa ko nakoresheje aribwo bwa tactical scouting. Icyo gihe umuntu umutoza cyangwa umuntu wo mu ikipe, yaba umutoza yaba team manager, mushobora kumutuma akajya gusikautinga ikipe
ariko mu rwego rwa tekniki umenya ikipe uzahura nayo ukamenya abakinyi febrese y'abakinyi umwuka wabo hagati yabo n'umutoza bishobotse ubonye umuntu wanyabwo nkuna n'abonye nkayisha ukamenya n'ikipe iri bukine icyo gihe ukamenya n'ukuntu nawe upanga ikipe yawe kugira ngo ube wahura niyo kipe ukaba wayitsinda mu bihe bitandukanye kandi hagiye humvikana abakinyi biyemera kwakira amafaranga kugira ngo bitsindishe by'umwihariko umupira w'amaguru uyu ni umukinnyi wa Etoile de l'Est biri mu cyiciro cya kabiri arimo kuvuga ukuntu ubuyobozi bw'ikipe bwasabye abakinnyi kwitsindisha ubwo bahuraga na APR muri shampiyona mu 2022 none se nimba tugiye gukina twarakoze trenomi cy'umweru cyose ugasa neza neza ejo inyamirambo mu rwambariro ngo sasa abayobozi bacu ba APR ukumva ngo abayobozi bacu bakaza na coacha bakegeka uhabura nk'iminota nka 15 ngo match itangire ngo match rero ngo twarayitanze match bagomba kudutsinda 4-2 cyangwa se 3 nyine yakajyamwe kare ibitego 2 bakazaje bashyira bakazaje banashyira rwose abataka bakadushyira ku ruhande ngo nawe mereye gushyiramo gutsinda cyangwa gushyiramo ingufu nayo n'uburyo hatari hajyamo ibitego 2 cyangwa 3 bya APR abazamu nabo bakabwira gutyo nk'abantu rero babonye abazamu ejo batsindwa yego wenda nabo bakoze ubuswa batangaga ibigaragara ariko yariyo konsinye yariyo konsinye nabwo deja bakwanga iby'ubuyobozi bubabwiye kandi aribo babahemba ni babitangaga nabi ariko niyo gahunda urabona natwe muri weekend sino kuvuga ngo APR yaduhaye amafaranga ahubwo iradufasha gutsinda Marine muri urabona umwanya turiho ni mubi yadufasha gutsinda Marine na Espoir hari amatandatu rero urumva ko kuyabona kwacu bahita bitugize imbere natwe niyo gahunda ariko biba bimeze ariko gide nk'umuntu utaburi mu by'umupira wicaye muri stade nyine ababona nyine ababona APR nyine yatsinze ariko nta mupira bafite na byatari ikindi se niba wabonaga ko ari ubusabane bwari ubusabane kuko twaranaganiraga mu kibuga umugabanye ritime bagatsinda iki nira penalty badukoreyeho bari bamaze kutubwira ngo bagiye kuduha kimwe muri siporo nyarwanda kandi sinshira imwe cyangwa ibyihavuzwemo ruswa y'igitsina ndetse n'ubutinganyi ibyakwibuka cyane ni ibyavuzwe muri AS Kigali y'abagore mu 2017 ubwo ari umutoza wayo icyo gihe nyina w'umuntu Grace yashinjwaga kuryamana n'abakinnyi yatozaga ndetse no kubaroha mu butinganyi nyamara ibyo birego byose nyina w'umuntu Grace yarabihakanaga akagaragaza ko abo bakinnyi bayo mushinjaga ngo babiterwaga n'uko atabahaga umwanya wo gukina agaragaza ko abo bakinnyi bayo mushinjaga ngo babiterwaga n'uko atabahaga umwanya wo gukina mu ikipe ye akavuga ko ari akagambane ubuyobozi bwa AS Kigali nyuma yo gukora igenzura bwaje kwemeza ko ibyo yashinjwaga byo kuzana ubutinganyi mu ikipe ari ukuri maze ikipe iza kumwirukana nyuma yo kumuhagarika amezi 2 kubera ibyo birego byose byari bimuriho byerekeranye n'ubutinganyi ndetse no gutonesha abo yaryamanaga nabo bigakurura umwuka mubi mu ikipe nyuma nyina w'umuntu yaje kujyana AS Kigali mu manza ayishinja kumwirukana mu buryo bunyuranyije n'amategeko urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rutegeka AS Kigali kumwishyura agera kuri miliyoni z'amafaranga y'u Rwanda ku rundi ruhande Pierrette wahoze akina APR Women Basketball yumvikanye ashinja umwe mu bamutoje muri iyo kipe ko bamukorakoye ndetse akagerageza ko baryamana hari umutoza yantuje muri National nyuma ndi muri APR hari ukuntu twakoraga imyitozo yenda nka gutya nambaye ikabutura gutya twakundi mpamvu usoje imyitozo noneho araza ari amutakutako ngo iki cyane ngo gifite amatako meza ngiye ubwanjye noneho aza no kubinyibwirira muzaze ansaba ko nzajya kumusura ndambwira guteraza kugusura ndi umukinnyi uri umutoza ati ntaribi ni ibintu bisanzwe abakinnyi basura abatoza babo bakamenya ahantu batuye ndambwira ntabwo bishoboka biri no mu bintu byatumye mara n'igihe nta kintu kuko noneho n'uwacu nyirizina nawe yarabinsabye sinabikora anshyira mu kibuga nkorekosa itanuka ankura mu kibuga ahita agicaza kuva icyo gihe namaze amezi 4 nta kintu ntiwavuga ruswa y'igitsina ivugwa muri siporo nyarwanda kandi ngo wirengagize ibyavuzwe muri Tour du Rwanda aho byavuga ko bamwe mu bakobwa bakorera amakampanyi atandukanye yamamaze muri iri siganwa ngarukamwaka ngo babanza kwaka ruswa y'igitsina kugira ngo bahabwe akazi bikanavuga ko ari ibintu byari bimaze imyaka myinshi Dr Murangira Thierry avuga kuri rishimisha mubiri ryavugaga muri Tour du Rwanda yagaragaje ko ayo makuru bayamenye ndetse batangira n'iperereza atanga n'ihumure ko abazasangwa barabigizemo uruhare bazabihanirwa hagendewe ku mategeko
gusa kugeza ubu nta uratangazwa hamwe cyangwa urukurikiranwa ibyo byaha byaberaga muri Tour du Rwanda. Tugarutse mu mupira w'amaguru, hagiye humvikana abatoza batandukanye bashinjwa kwaka amafaranga abakinnyi kugira ngo habe umwanya wo gukina. Ndetse ibyo birego byageze no mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, aho umutoza Jimmy Mulisa ashinjwaga ikimenyane ndetse no kwaka abakinnyi amafaranga kugira ngo bahamagarwe mu Mavubi. Mu bashinjwaga barimo Nshuti Innocent, icyo gihe wakinaga APRFC. Gusa ibyo birego byose Jimmy Mulisa yabihakanye yivuye inyuma mu ntangiriro z'uyu mwaka, avuga ko atasaba abakinnyi amafaranga kandi ahembwa menshi kubarusha. Umva yuko Nshuti n'umwana we he gets money for Nshuti to play. Nshuti has been playing like two coaches. He's not the first coach who played in Nshuti, but he explained. Maybe Nshuti is listening to what the coach is asking him to do. Because I'll never take money from a player. That's very cheap. Indi migenzo cyangwa imyitwarire idasanzwe yagaragaye muri siporo nyarwanda ni Eritsiye Nzinga Ruvumbu, umukongomani wakinaga Rayon Sports. Mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka, Ruvumbu yahagaritswe amezi atatu n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa, kubera ikimenyetso yakoze mu mukino w'umunsi wa 20 wa shampiyona 2023-2024, ubwo yari amaze gutsinda igitego mu mukino Rayon Sports yatsinzemo Police ibitego 2-1 kuri Kigali Pele Stadium. Ruvumbu yakoze ikimenyetso cyari kirimo gukoreshwa n'abakongomani cyane icyo gihe, bagaragaza ko barimo kwicwa ariko amahanga ntabe agaciro, bagashinja u Rwanda kugira uruhare muri ubwo bwicanyi. Uyu mukinnyi yese anabishyira ku rugaga rwa Instagram, anaberekesha amagambo agaragaza ko icyo ashyize imbere ari uko haba amahoro hagati y'u Rwanda na Repubulika na Demokarasi ya Congo. Ruvumbu yaje guhanwa na Ferwafa kubera kuvanga politiki n'umupira w'amaguru, agakoresha uyu mukino mu gushishikariza no gutanga ubutumwa bwa politiki. Uyu mukinnyi kandi ukina hagati mu kibuga satira, yahise anasohoka mu Rwanda asubira iwabo muri Repubulika na Demokarasi ya Congo, aho yakiriwe nk'umwami na bamwe mu bayobozi bakomeye muri guverinoma y'iki gihugu. Indi migenzo cyangwa imyitwarire yagaragaye muri siporo nyarwanda ariko umupira w'amaguru ni mu kwezi kwa 2023 ubwo Kiyovu Sport anganyaga na Gasogi United ubusa ku busa kuri Stade Bugesera. Bamwe mu bafana ba Kiyovu Sport ntibishimiye imisifuro y'umusifuzi mpuzamahanga Mukansanga Salima wari uyoboye uyu mukino, maze batangira kumuhata ibitutsi ndetse bamwe bagerageza kumusagarira ariko barakumirwa. Uwari perezida wa Kiyovu Sport icyo gihe Mvukiye Juvenal yagaragaje ko ikipe itandukanyije n'abafana bagaragaye ibikorwa by'imyitwarire mibi kuri uwo mukino. Nyuma y'ibyo hari nabo bafana batangiye gukurikiranwa n'inzego z'ubutabera kubera iyo myitwarire. Icyo gihe Kiyovu Sport yanahanwe na Ferwafa gukina umukino wa shampiyona nta bafana bahari. Hari n'amakipe kandi yagiye ashinjwa n'abakinnyi bayo kubambura imishahara ndetse n'ibindi bemerewe, ibi nakunze kugaragara cyane muri siporo zo mu Rwanda. Zimwe mu ngero z'ibyavuzwe cyane harimo ikipe ya basketball Kigali Titans, aho abakinnyi batandukanye b'ikipe biganjemo abanyamahanga bashinjije ubuyobozi bw'ikipe kubambura imishahara. Gusa perezida w'ikipe Ruboneza Eugene Junior yagaragaje ko icyatumye atishyura abakinnyi ari uko shampiyona amaze igihe kinini yarahagaze bikabahisha nabi ikipe bijyanye n'ingengo y'imari yayo. Ubwo buriganya bukorwa muri siporo nyarwanda kandi bwageze kure bugira naho Minisiteri ya Siporo na Minicom bifata umwanzuro wo guhagarika imikino y'amahirwe hano mu Rwanda mu mwaka 2022. Izi kampani zahagaritswe by'agateganyo nyuma y'ibyari bimaze iminsi bizivugwamo byo kuba amakipe agurisha imikino kugira ngo atsindire amafaranga menshi. Kugeza ubu nta tegeko rihari muri Ferwafa rigenga cyangwa rihana ikoreshwa ry'imiti yongera imbaraga, dore ko kuri ubu igendera ku mabwiriza ashyizweho n'ikigo gishinzwe kurwanya ikoreshwa ry'ibyongera imbaraga ku isi, World Anti-Doping Agency.